ko twijeje ni ukuri kw'Imana. Uyu munsi urarigura pe, urarigura rwose. Ntabwo ngura rusa. Urarigura. Nasuzanye no kwikopesha mu kabari. Ufite inshuti. Zigiye mperukirizaho njyewe. None ubwo wasinze iki? Ngiye ko ngusobanurira aho narinyweye. Mu gitondo nibye amafaranga umugore. Mubwira ko ngiye kugurira abana amakaye. Ngeze ku kabari nsanga zashyushye. Uriya muhungu nawe asigaye afungura kare. Saa 12 nibwo ndi kubona nawe akiryamye. Karaye agafunguye. Wanyweye akavura umuheto. Wowe se ntiwanyoye? Uzi ni ukunyinira nk'unyinira ku mubyimba. Barwarwarayo nibwo byekeyeho sha. Reka nkubwire. Uzi ubu ngubu n'uwantuma icupa nkihumuriza ngo ntumva umuhumuro w'inzoga gusa. Aho yihumurije yahita ishiramo. Yahita ishiramo. None reka nkubwire. Zakugura muri uku kwezi gutaha. Turi kuri 31. Ukwezi se ejo. Ejo uragura kure wagutangiye. Uragura ntabwo nshuka rwose. Noneho waya inzara noneho mfite reka kurya kera. Akarya ibyo ibonye raka.